Ase funga, ufite umutima ko mba mbona ufite ubwoba. Umva mana, noneho uyu munsi ni danger, ngiye guteranya nateye mu biro bye gusa ni ubwa mbere, urabizi nyine, ni ubwa mbere njya kujya, ahubwo nimva mvugije induru. Ubundi njye mbwira, ufite uwuhe mugambi kuri ari Nca nyine tubusubise ko namugiriye crush nyine, nawe genda utembera na Yesu hariya, ariko nyine ube hafi. Mbe nemberana nande? Na Yesu. Umva se, numva mvugije induru mano ntabare. Nari ndagutabara, ubwo bufasha ndabukumbereye. Wowe nari Aimate, bonjour. Bite kutanyikiriza? Bonjour, animateri. Ese wajya ugira intebe yo kwa yo? Intebe za nudire ntizigenda, genda ucare hariya. Akasi najya hariya se ko nshaka kukuganiriza? Iki? Meze bite se? Ese sha, niba utasinze uri umusazi. Ese everyday ni ugusinda? Agira iswingi za buri munsi. Meze Byose bite? kandi uretse kuyikoreshwa iki gitondo. Umva, hano turi muri staff, nta wundi muntu turi kumwe. Meze neza reka. Hano se ni iwanjye? Turashakira hariya. Ntabwo hariya nahicara. Hmm? Hariya ntabwo nahicara. Gusa sha, niba utamwemeye ko uri umusazi sha. Ese buriya nakicara hariya kandi nshaka kuganira nawe? None se hanyuma se wagiye uvuga? Ariko nk'uwagize umuyobozi usanga muri ibi biro yagira ngo Yavuga ko mfite ikibazo naje kubwira animateri. Ikibazo ni ukwicara ku meza animateri. Oya, ariko twabyoroshya, nta kibazo, nta n'umuyobozi wemerewe kwinjiramo. Yicara neza turi. Uri kunyereka. Gusa sha, abo banyirukanye koko wanyangaje. N'iwacu dufite ikigo cy'amashuri. Kutajya gukigamo. Mbese nakiga mu by'iwacu naba ndi kuba ndi Ese kandi kurongora. kabyara. Hanyuma ati none Umukobwa we. Basi kunyibwirira, how was your night? Ese ko unyishitura, ngende umubu cyangwa ndi isanzwe? Hanyuma ati ntukabigira intambara, ngukoraho upanga ukabura aho nkubise. Se jya ubyoroshya, byibura mba nzi ko wenda ari uko tuba turi hanze. Ese ubundi bimeze gute? Igitondo kimeze neza? Bya bindi mba nanga. Gusa sha, kundi kundi umugabo wubatse wajya mu mahoro koko. Fata hano tuganire. Hanyuma ati dore ibi nibyo mba nanga, ngukoraho ukanyiyama ukanyishitura. Se bite? Gusa sha. Si nk'ibyo mba ndi kuvuga. Ese ndanyibwirira, igitondo cyagenze gute? Se urabona biri kugenda? Cyagenze gute se nzinduka iki gitondo muri office ubundi? Se ko mbona hasi wahagurukiwe, ni njye biteye? Kiracyo. Akaze tangira no kumena ibikoresho, master azagura ibindi. None se agiye wamagara anakwifashiriza no gukora urutonde rw'abanyeshuri. Urabona uzabivamo? Ubu mu wa gatatu wiga, ubu ni ibingibi nkora wabibasha uriza no kwatsa imashini wowe. Yego, ko nzagufashe se ubona ibyo bibone. Iki? Ntabwo bisaba amashuri menshi, bisaba kuba ubyiyumvamo no kubikunda. Kandi ikindi nawe ndagukunda Sonimate, uragira ngo nziyahure no kwiga bisigaye binaniye. Shabura ngana nawe. Ni ukuri ndagukunda. Iki? Sinzi impamvu utabyumva, nkabiyumvamo pe. Bivuga wicara hirya. Fata ikaramu bikananira, ngera kuri exercice nkasinzira kubera kugutekereza. Nawe ntuba uri kumpa n'umwanya byibura. Basi nimba utanyiyumvamo wazambeshye basi ngatuza, uzajya ugerageza kumbeshya no kundyarya basi ntuze, sibyo? Basi mfata aho. Ave. Hanyuma Wamfashije koko kabyara, wamfashije. Ngo ukunda koko, wajya ureka kunyiryaho aho ariko. Gusa. Ni icyumba cyarangije. Ka gashanete kanjye nkunda se. Ko byari koko. Se wazajya ureka. Cara tuganire, cara tuganire. Se kuri kuba uri kunjyana kure ubona ntagukeneye? Iki? Mba ngukeneye n'isinakizo rero zinkoraho mba numva ari byiza. Basi ibyo nkoraho ntuzi ariko. Salimata, ntabwo ubona ko ngukunda mu by'ukuri? Kugeza iyi saha ntabwo uramenya ko ngukunda. Nzakora iki se? Nzasare cyangwa nzakuremo uniform ngende mu kigo nabunuje nanabereje kugira ngo umenye ko ngukunda? Igo nzabereje. Sha, ndakunda animateri gute? Nakugiriye crush, ndagukunda rega. Ahantu hose uri kibanza Kigali. Ah no, animateri, nawe ntukambabaze. Ndayirukana ubu. Basi mfataho nkubwire akantu kamwe. Fata hano nkubwire. Eh? Hano. We. Ariko usundi sha. Sinagusika nk'iyo nkumva n'ibitari ibi nzabikorera maze. Animate, hari akantu nshaka ko nkorera ubundi nkahita ngenda. Ariko kwanza guhera uyu munsi ntabwo nzajya kukwita animateri. Kutambaza akazina nzajya mwita. Kutambaza seri. Oya. Mbwira ariko. Mbabara, mbabara, ntongere gukora ibyo bintu. Kutari kumbaza akazina nzajya mwita. Kwita animateri. Nzajya mwita chéri. Nde? Chéri. Gisindi chéri wawe. Ariko ntukazajya uvanga amasaka n'amasakaramentu. Gusa ntabwo nakubwiye ko ngukunda? Gusa icyo utumva ni iki? Maze nuko washatse n'umugore mbere yuko tuzamuca inyuma. Ese kuba wisaza uburyo aho nanjye nzamuke? Basi mva nkubwire. Uzi akantu kamwe ugiye kunkorera kandi ntabwo kagoye? Mbabara, mbabara, ugende. Chéri, hano nta nubwo ari centrale. Ariko ubwo nanjye singenda. Sema tubanze ku mafiso. Genda. Ubifashe nk'ibikomeye. Ni ibiki bidakomeye? Ishati yanjye irafungutse. Cyangwa se funga ibyo ufunga. Oya, mfungira bizu yihorera, ntacyo nga mfungira. Sha, mfungira. Mfungira ariko. Nta muntu uri kutubona ngaho mpake. Rekura, rekura. Ase funga ufite umutima. Ko mba mbona ufite ubwoba. Funga neza. Gusa ni ikibazo byarana. Ushaka ngufungira cyane. Nabyo byanze. Cyangwa dufate agaselfie muri phone yawe. Ngufotore wanze kumfungira. Ngufungira upfe hano ugende. So gufungira no kunyegera. Ntujya ufunga udafite ubwoba utari no kubusanya n'impuza. Ufite amabere yoroshye sha. Yewe. Ni amabere ni ibiki? Kumva tworoshye. Koye. Siko biba bitoroshye. Eh? Koye. Ugeze. Niko. Koko. Gira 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 gira. Gira genda rwose. Funga neza utuje. Mayi. Gusa sha. Aya ni amabere gusa se? Mayi. Banza wumve neza. Eh? Bagiye. Ngaho funga kano rero nigendere. Mayi. Ese ko ufunga ufite ubwoba ndeba neza wamfungire. Yasoje, genda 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 genda. Na ka kabiso rero ugiye kuryama. Mayi, genda. Uvuga kubyara. Umva wakampaye ariko. Gusa umwaka ni iki mwaka? Umva urakama cyangwa iyi ntebe tunayivuge noneho. Eh? Urakamanuka akama turayivuga. Ugeze. Akabiso. Kame ngenda ariko. Oya, mfashe usohoke rwose. Mfashe, mfashe rwose. Nasohoka animate wagiye umva mubwire nako chéri. Iki ntabwo nshiri wawe. Uriwe. Kuma. Ese guseka. Uzi ko wangize umusatsi burundu? Uzi ko Ko ngize umusazi burundu. Ngakame ku gahanga gato, ku ijosi. Burya nahise ngusoma. Soma nyine ku Mfasha ahubwo unsohoke mu biro. Ntabwo ngenda. Ye? Sinagenda, sinagucomoka utakampaye. Ye? Ama. Ngo ntabwo ngo wagira ute? Ntabwo nagucomoka utakampaye. Comoka. Akaribote wagiye ubyoroshya wa everyday duhora wikomeje. Uyu munsi wari unkoreye agakuryo wemeye kumfungira. Mfasha usohoke. Mfasha. Ndabyanze. Ndicara tuganire basi. Hehe? Hariya mu ntebe z'abakiriya. Abakiriya se ngenda umukiriya ko ndishiri? Iki? Asubaye iki? Genda wicare tuganire basi. Ntabwo nahicara. Yiwe, hehe hehe uri kumbwira? Hariya mu ntebe z'abakiriya. Kuva yewe kera, kuva kera, none uyu munsi ndanabikubwiye. Twe ni ukukuryamaho twumva ari bumva biraryoshye, biri so fresh animateri. Iki mukabyara. Ako ni ukuzajya untanga ubona ndwaye umutima. Ukeneye kujya kwa muganga Nta sha. hantu ndi bujye none ubu, ngiye kugumana nawe paka umuhaye akabizu cyangwa bakadusangana. Okay, umva nkubwire noneho, bitewe n'uburyo urimo uranyikomezaho nkaho ubona ndwaye umutima, naje nabiteguye, ntabwo nahubutse, uri kumva? Ndaguma aha mpaka perefe yahadusanga. Ibyo si bindeba, nuze doye cyangwa doyene, ibyo ntibindeba, urabyumva ute? Hitamo kimwe, kandi ngende noneho abataraza, cyangwa uhitemo badusangane, kandi niwe uri bwambare ikibazo gikomeye gute. Sohoka ahubwo ntakaguhaye. Sinsohotse. Sinsohoka, ni ukuri ntabwo nasohoka. Tutumye mugenzi wawe yinjira. Se mwebwe noneho muri mu biki? Wowe ubundi ufite Si mugenzi wawe saguruka. Mwasaze ariko noneho. Mwese mumwibikisha. Ubwo se muryamanye? Ahubwo wowe uje uze gukora iki? Ndumiwe koko. Waje hano se gukora iki? Ubundi Nari nakubuze. Ese iyo mbuze unshakira kwa animateri? Ntuye, ntabwo nari nje kukureba. Waje se gutanga ikibazo? Nari nje kubwira animateri ahubwo ko nabuze umunyeshuri. Uba usohotse Dore rero ko wamubonye. wamubonye. Mujyane se? Sohoka nyine. Namuzanye. Wamubonye nimba wanzanye umujyane se ntiwasohotse? Ese animateri, ubona ibyanyu ahubwo ibyanyu ubona bifite iriyeri? Ushobora gusohoka. Ubu se masita ariwe winjiye agasanga muryamanye? Ariko ibyo ntabwo bikureba, kiza umutwe wawe n'amagara Ntabwo yawe bari kubyumva. wigendere. Ntabwo mba ndi kubyumva rwose. Ndabona muryamanye wagira ngo mwabonye n'uburiri hano. Se wagenda mugenzi wawe akagenda ko. Ibyo Ese birakureba. ntamuzanye? Ese undi Ko wagiye? nsanze muryamanye yongenzi ibyaha. Wari ufite ikibazo cy'uko wambuze, urumva? Rero wambonye, sohoka ugende. Use masita yinjiyemo hano. Hano uretse gato. Kandi ibi bintu ndabona mwe mutazabishobora, muzabita mwiruke. Soni. Ikisi ibyo mbababwira Sohoka tugende. ibyo mbababwira nibyo nyamara. Genda data, kiriya kihorera ntabwo kiba gifite ubwenge, kandi nawe ntabwo nawe njyana nakukwinginga cyane, urakampa cyangwa ntabwo kampa? Kakize ngo. Akabizo ariko ibitenge biranafunguka. Okay, kuri iyi nshuro ndabyifungira, ariko ubwo bizo urayimpa, sawa se? Bikore vuba twigendere. Si ubona ko wa mbere tubonye se hasigaye abandi? Haguruka ugende, mfasha, haguruka ugende. Haguruka rwose mfasha. Oya. Rwose jana ndakuntumye. Njye ndakubwira ngo ntaho njya, ni umutima wanjye. Ibintu byanyubaka birenze kuma akabizo kuko nagusabye, urumva ari ibi? Just kame, then dufate n'ibyo ngibyo byubaka nyine. Dore ikintu bakubwira. Eh. Dore ufite imyaka 19. Urimo urakura. Umaze no kumenya ubwenge. Ubu wajya wihangana ukajya ugakora ibintu biguhesha agaciro. Ukuzwira gutesha umutwe ni moteri wowe wumva harimo ikihe kintu kizima? Ushatse kumbwira ko nta gaciro mfite? Nta nubwo wumva. Urantutse. Jya wihangana. Mwihangana se maze? Mba ndi kukubwira uri kubyumva. Impaye. Katsindwa n'umwami Imana kaceza amatangazo. Andorera.